Kera urukwavu rwatumiye inzovu rutereka inzoga biranywa, maze bigejeje hagati bakamubwira inzovu iti haguruka tujye gusimbuka urukiramende. Biragenda bigeraho urukiramende rwari rushinze, Bakame irarusimbuka, inzovu irarusimbuka irarunera. Bakame ibwira inzovu iti uzi impamvu? N'ayo mabuno yawe none inama nakugira, zana nyakebe maze urebe ko utarusimbuka. Inzovu iremera. Bakame imaze kuyakeba isezera inzovu irataha. Haciye iminsi 2 inzovu itangira kuribwa iraceceka. Haciye ibyumweru 2 inzovu imererwa nabi cyane, nuko ituma impyisi kuri Bakame iti genda umbwirire Bakame uti amabuno ya ba Ruzovu yaboze kandi yanze no kumera. Impyisi iragenda igeze kwa Bakame iti umwami arantumye ngo amabuno ye yanze gushibuka, none yazane kandi niba wanze ndagukandagira. Agakwavu kati wa mugabo we boroheje ushira impumu kandi endafungura. Bakame izana inyama yo ku mabuno ya ba Ruzovu. Impyisi irarya, irangije kurya ibaza Bakame iti uhahirayo wa kagabo we. Bakame iti buretse ndajya kwakwereka ngwino. Bigeze ku manga Bakame ibwira impyisi iti jya munsi ya kiriya gihuru niwumva ikivuga ngo pakapaka utege inkoro. Impyisi iremera. Ubwa mbere Bakame ihirika akabuye gatoya, impyisi iritaza. Ubwa kabiri yohereza ikibuye kinini, impyisi igiye gufata kimena inkoro, ifumbira umunaba. Bakame iraza irikorera ijya kubaga. Bukeye inzovu iraremba, yohereza injangwe. Bakame iyicura inkumbi. Inzovu yongera kohereza imbwa, iyica akimpyisi n'injangwe. Noneho inzovu yohereza ingwe. Ingwe igezeyo iravuga iti zana amabuno ya ba Ruzovu kandi niba wanze ndagutunga kurwara. Bakame iti mbe wa mugabo we ko ari gupfa nkaba ndi bupfe, waretse nkabanza nkafungura nawe nkagufungurira tukabona tukagenda. Bakame izana akaguru k'imbwa, maze ingwe itamiyeho itangira kwirigata mu bwanwa iti mbe wa kagabo we wandangiye aho uhahira nanjye nkajyayo. Bakame iti banza urye. Ingwe irangije kurya biragenda, maze ujye munsi ya kiriya gihuru nanjye ndajya haruguru. Niwumva icyiza kivuga du uhigame, ariko niwumva icyiza kivuga pakapaka utege inkoro. Ingwe iremera. Biragenda Bakame iragenda ihirika akabuye gatoya, ingwe iritaza. Ubwa kabiri ihirika ikibuye kinini, ingwe iritegereza isanga ari ikibuye, irakizibukira irihwereza. Bakame ihageze iti aha ngo yariye amabuno ya ba Ruzovu, irya ya ba Rupyisi, irya aya ba Ruryajangwe na ba Rubwa, none aya ba Rugwe niyo yayinanira. Ibanga ingata irikorera. Igeze imbere ingwe iyishinga inzara mu mutwe. Bakame iti ariko uyu mutwaro umeze ute? Iratura iraruhuka, irongera irikorera. Ingwe igeze imbere irongera iyishinga inzara. Bakame iratura isubira mu ngata, irongera ishyira ku mutwe. Yigiye imbere ingwe yishinga inzara nanone. Bakame imenya ko ingwe ari nzima. Bakame iragenda itararenga umutaru ihura n'indi Bakame irayibwira iti indanyakira mwana wama. Indi irayakira. Ikiyigeza ku mutwe ingwe yikubita urwara. Bakame yikoreye ibwira nyir'umuzigo iti uru ruboho rwawe ni bwoko ki ko numva rufite amahwa? Irongera iti ndasubira n'ibyawe. Bakame bene umuzigo irayisubiza iti nta mugabo usubira ku cyo yatanze, ijyanire wirire. Imaze kuvuga ityo irigurukira iti nyamunsi ntiyapfuye ni ukwisinziriza, nuko yiruka ubutarora inyuma. Aho bigereye aho ingwe irasimbuka yitera hasi, ibwira Bakame bari bayikoreye iti gashahurwe, ntubona ko mwene wanyu aguhenze ubwenge? Nuko iyikubita urwara irayica irayirya. Irangije iribwira iti ya mbwa yansize turashyira tubonane. Nuko iriruka isubira kwa Bakame yatumweho na Nzovu. Ihageze irahamagara iti yemwe kwa Bakame. Ibuze uyisubiza iti nikarahagera ka kavuna muheto. Nuko ingwe yinjira kwa Bakame
iricara iti karashyira kaze tubonane. Nuko Bakame iratinda irataha. Igeze imbere y'inzu yayo yumva ifite ubwoba, irahamagara iti nzu yanjye, nzu yanjye. Imaze akanya yungamo iti iyi nzu yanjye ko najyaga nyihamagara ikanyitaba, ubu noneho yabaye ite? Yongeye guhamagara ubwa gatatu ingwe irayitaba. Bakame yumvise iti kaguwa busa inzu yitabye ryari. Nguko uko Bakame yarushije amayeri izo nyamaswa zose, yari inzovu n'inturo n'intare, kandi yikura mu nzara z'ingwe ku mayeri. Sijye wahera, hahera inzovu yemeye kubagwa ngo irashaka kumenya gusimbuka urukiramende. Kera Bakame yacuditse n'impyisi biranywana, birabana bishyira kera, ariko Bakame ikababazwa nuko impyisi iyirusha ubukungu. Bukeye Bakame bwira impyisi iti reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burushaho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza nzajye nkungukira. Impyisi irabyemera, bitangira gucuruza impu. Zimaze kugwira bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti yemwe abo kwa Mpyisi mwaramutseho. Impyisi iti bwakeye Baka. Bakame irihangana irarikocora iti nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye ntibadusigira na busa. Ubwo Impyisi igwa mu kantu, mbese isa nk'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko Impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka ibwira ko izabiyishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi yororeramo amafi, amaze gukura ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi Impyisi ijya kwishyuza kwa Bakame ibintu byayo. Bakame yakira neza, yikoza munsi y'urugo iroba amafi 10, iraza irayateka, yavanamo umufa uryoshye cyane, maze yegereza Impyisi. Mu mwanya muto Impyisi ibirakomba imbehe, irangije iti mbese shaho Bakame, ibi bintu biryoshye bitya ubikura he? Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cyayo, iti genda ufukure nk'ibi amafi azimezamo. Wari Impyisi igeze muhira sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi itegereza ko amafi yazamo iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame iyirakariye cyane. Igezeyo Bakame isomya ku nkangaza y'akataraboneka, kwibuka icyari kizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti mama we, ibise byo wabikuye he? Bakame iti ukagira rwa rutoki rwose ukabura inzoga y'ubuki, osha ugenda utemagure za nsina zose, amakakama azivuyemo uyashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho yumvire. Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkanka ziratenguka. Umujinya urayica ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiriwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka. Bakame iti uraho ngeragere? Iti uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shaho Baka? Bakame iti ntawamenya ibyanjye, ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya, nicyo gituma bagiye bampetse. Nyamara simbishaka ariko ntibabyumva. Ingeragere iti shyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo, reka nigiremo niba utabishaka. Bakame ibanza kwangira iti ngaho jyamo ariko nawe urampemba. Ingeragere ihambura wa mufuka ivanamo Bakame maze winagamo. Bakame sukukanira iradanangira, irangije iti ngiye kuguteguriza. Muri ako kanya Impyisi biraje ibatura umufuka ngo girigiri. Igeze hirya iti ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenya iri iki? Ay'ubusa ariko ndakuroha, dore igihe wambeshye. Ingeragere ngo ibyumve iti reka Mpyisi sindi Bakame, shyira hasi nigendere. Iraboroga cyane ariko Impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo dore aho wambeshyeye
ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu. Iragenda no mu manga ngo po, ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga ka Bakame kidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako kararoba. Bihehe igihingukaho Bakame iba yayibonye. Bakame iti warupyisi ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye. Impyisi irumirwa igira ngo koko Bakame yazutse, ishya ubwoba itekereje ko wenda ihamye aho yapfa. Irirukanka irahunga, izinuka ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Umunsi umwe Bakame yasanze umugabo w'umunyabwenge mu ishyamba, iramubwira iti ubwenge bwawe butuma utegekera ishyamba n'ibirituye, none reka ngire icyo nkwisabira. Uwo mugabo abaza Bakame ati urifuza iki? Nayo iti ndagusaba kunyongerera ubwenge kugira ngo mburushe izindi nyamaswa zose. Umugabo amaze gutekereza arayisubiza ati enda iki giseke uzanyuzurizemo inyoni, n'iki cyansi uzanyuzurizemo amata y'imbogo, uzanzanire n'inzoka ireshya n'iyi nkoni, nubibona uzaze nkongerera ubwenge. Bakame ibatura ibyo bintu uwo mugabo yarayihaye, ijya ku mugezi aho inyamaswa zose zikoranira zishotse. Amashoka ageze, inyoni ziza ziririmba umusubizo. Bakame isohoka aho yari yikinze, irivugisha iti ashwida, ntibishoboka kuzura aha, yarambeshye. Inyoni zibyumvise ziti Bakame uravuga uduki? Bakame iti hari uwambeshye ngo mushobora kujya muri iki giseke mukacyuzura, ariko njye ndabona bidashoboka. Inyoni ziti genda Bakame ugira amashyengo, reka tukwereke. Iya mbere irinjira, iya kabiri yicukamo, iya gatatu itaho, bityo kugeza igihe igiseke cyuzuriye. Nuko Bakame ikubitaho umutemeri, irarumya ihisha igiseke iruhande rw'umugezi irinumira. Muri ako kanya imbogo nayo irashoka. Bakame yibonye iti yo yewe gabaka, mbega ngo abantu barakubeshya, ibi bishoboka bite? Nabyemera nte? Imbogo irayisubiza iti uravuga uduki Baka? Bakame iti ndeka ntibishoboka. Imbogo iti ese ni ibiki? Bakame iti nateze n'umuntu anyemeza ko ushobora kuzuza iki cyansi amatada, ariko njye mbera ko bidashoboka. Imbogo iti ishyengo ryawe ndarizi. Bakame izunguza umutwe iti ntibishoboka rwose. Imbogo iti reka nkwereke. Nuko igira itya ihagarara hejuru y'icyansi, yivuruganyirizamo, mu kanya kiba kiruzuye. Bakame iti uransinze koko. Ihera ko iterura icyansi, igishyira iruhande rwa cya giseke cyuzuye inyoni. Bidatinze inzoka ibirashotse. Bakame yibonye itangira kwiteresha intambwe kuri ya nkoni, imwe, ebyiri, eshatu. Iti ndiruhiriza ubusa, ntibishoboka. Inzoka irahagarara ibaza Bakame iti bite Baka? Nayo iti reka numiwe, umuntu yambwiye ngo ushobora kureshya n'iyi nkoni, kandi nsanzwe nkuziho bugufi. Inzoka ikubita agatwenge iti ibyo nabyo. Ihera ko yirambika iruhande rwa ya nkoni. Bakame ntiyazuyaza, ihita yihambiriraho. Nuko ifata ibyo yatumwe byose irikorera no kwa wa muntu. Abibonye arumirwa, amaze kwiyumvira abwira Bakame ati nkongereye ubwenge kubwo ufite nabandi igicucu, gumana ubwo ufite burahagije. Nuko Bakame ibonye ko hari izindi nyaryenge ziyirusha, yikubura ishengurwa n'ishavu ry'uko yagokeye ubusa.